Hi guys, mumeze mute bakunzi ba Birashoboka TV Show? Mumeze neza? Njyewe meze neza. Gahunda ni yayindi, ku batameze neza no kubifuriza kumererwa neza, nubwo ntameze neza kubw'inkuru mbi numvise. Reka nyite inkuru mbi kuko ntabwo ikwiriye. Nawe uze kumbwira muri comment uko ubyumva. Njyewe mba numiwe, mba numiwe. Narabibabwiye ko ntacyo ntazajya mbabwira cyabereye kuri iyi mihanda cyangwa cyo muri ubu buzima. Noneho hari ibyo wumva ukibaza se ibi byabaye ndi kurota? Ariko ntabwo ndi kurota. Ntega amatwi nawe wimbwira uko bimeze. Uyu munsi rero, abakunzi banjye, nk'uko bisanzwe, abatameze neza turabifuriza kumererwa neza, murambifuriza ibyiza. Byagera ku bakoze subscribe, murabizi, Imana ijya ikomeza igira itya yongeremo, yongeremo, yongeremo muri bya bindi byose mukora kubw'ibyiza namwe muba mwanyifurije. Abatarayikora namwe turabashishikariza kuyikora, ubundi Imana ikomeze iduhane umugisha. Mutege amatwi mwumve iyi nkuru, tega amatwi abapapa, abagabo. Ibi namwe se birashoboka? Biragayitse, birababaje. Ntegera amatwi nyumvire hano. Abapapa biyubashye nyine, ibintu bitakabayeho. Njyewe numiwe, niyo mpamvu mvuze ngo reka nzane dukoreho iki kiganiro n'abandi bameze gutyo. Ntabwo bikwiriye vraiment, njyewe numiwe. Kiriya cyohe cy'umusaza mumubwire muti: "Banza ugende, banza ushake ukuntu utunga famille zawe, barye, ujye ureka kubagaburira ibishyimbo n'imvange." Njye sindya imvange iwanjye, turi kumvikana? Mumubwire uriya musaza uti: "Byaragucanze, bakwikana no mu bice byose, ibyo wahekaga urabizi nawe." So please stop, sinkeneye stress z'uriya musaza. Aba ari aho igihe cyose yashaka content, araza akicara akavuga. Baza ngo uwo musaza bavuga ninde? Huh? Inyuma ya kamera ariko ndi kumwe n'umuntu, nubwo bibabaje ariko ntangiye gusetsa kuko asetsa, ntangiye guseka kuko asetsa kubi. Ibaze ko bitumye ntangira no kubivuga, cyangwa wasanga nanjye ndi burye. Hari ibintu barya ngo bituma abantu bavugishwa. Reka mbabwire inkuru y'umuntu bita Jihadi, icyamamare Jihadi. Nubaha umushu, ndakubaha, ndanagukunda, nkunda ko utugerezaho inkuru zose ku gihe, amakuru ku gihe. Noneho n'ubu nawe uryohe papa, buryohe rwose, buryohe ibiganiro byanyu na famille yanyu. Ngiye nkunda abantu bishima, nkunda uburyo muhora munezerewe muri famille. Ubu iyi ntambara iri hagati ya Jihadi na Buryohe. Iyi ushobora kwibaza ati: "Ninde Jihadi arimo arabwira?" Dore ngayo nguko, nibyo byanyumije. Uriya wakuriye ubusa nk'ikidegede. Iswe. Ntabwo nshaka kumuvuga njyewe, reganirira kuvuga abantu, kuko iyo mbabwiye abantu ibintu baba bari gukora muri iyi mihanda, bamusanga bahise batonda: "Jihadi yadututse." Si mumubwire uti: "Koma nyoko, mabere ya nyoko." Abanyarwanda ari abahanga, bakabigasekwa nk'akeza. Ibyo bitutsi urabyumva? Nibyo, ku bwa kera, kera tukiri abana. Oya, akabi gasekwa nk'akeza. Ntabwo turi guseka kuko bishimishije, ariko biranasekeje nyine kumva. Aba abagabo. Yes. Ibyo narabyumva. Oya, ntabwo. Twabanje guseka, tubanza no kumirwa nyine, twabaye babandi ngo akabi gasekwa nk'akeza. Turavuga: "Si ibi bintu nibyo cyangwa turi kurota?" Ibyo bintu urabivuga wiki we? Ni agahinda mu kandi mwana. Ngaya nguko, nkavuga cyane abashu bacu bakabyumva ibyo bintu. Jihadi arakwiyanditse. Stop it, stop. Umusaza utazi kwiyubaha. Ngo stop vie, ntabwo byoroshye. Reba akazabamo ni akadukuru. Ngo ni agake, ni agake mvuze. Akadukuru. Akadukuru ngo kagake subiza inyuma gato numve. Numvise neza ngo ni akazi, ni akazi. Utazi kwiyubaha, ureba akazabamo ni akadukuru, mwabuze akazi. Ni inzu. Akadukuru ni akazu gato cyane kegeranye nyine, kabi. Njye niko mbyumva ariko. Baseka ari akadukuru jihad, ni akadukuru. Aye, turashize. Abantu baba mu nzu ntoya dufite ibibazo, hari utudukuru. Urakazi se? Ndamwumva. Wakabayemo se? Uri umwana wo mu bakire sha, by'ubudukuru ntabwo wabimenya. Kumwe n'umwana wo mu bakire hano yanze kujya. Aho ngaho mukora ubusa. Aka ni kamwe numvise urushyi. Mugabo we, wa mugabo we, wa mugabo we wananiwe gutunga urugo, ukaba wirirwa uzerera muri uriya musaza wirirwa ashoza abantu, yabuze content. Nimureba, ni ukuri, iyo aba bantu bo muri iyi mihanda banyanduranyaho mwa Banyarwanda. Ariko jiha, ntabwo babuze content. Gusa njye ntawe ndengera, kuko bijya gutangira Buryohe nawe yenderanyije kuri Jihadi, yavuze ngo: "Ese bundi bari gupfa iki? Icyo bari gupfa urakizi?" Ngo nakuremo agatambaro. Urakuramo agatambaro. Umushu akunda agatambaro, twese turabizi. Umutwe we uba urimo agatambaro, yaba afitemo ikibazo, yaba adafitemo ikibazo. Ese hari ubwo bitureba? Hari uwo bireba arata? Ni uburenganzira bwe, umuntu yemerewe kubaho ubuzima bwe. Eh? Ni icyo wabwira Buryohe? Nyine urumva, Buryohe nawe yanduranyije kuri Jihadi kameme. Iyo atamwanduranyaho, ntabwo ibyo byose, ibyo bitutsi byose turi guseka, aba yagize gute? Aba yabimututse. Yabimututse. Rero ni ukuvuga ngo nyine nawe nahame hamwe. Muri make uravuze ngo ni nyirakazi yamagarire. None. Nako ubwo ni sekazi. Nese ubu Jihadi wamurenganya? Yo, ushu, ariko wakoreye iyo miliyoni natwe ukaduhaho. Ngo yavuze ngo nagikuramo aramuha miliyoni. Eh? Se buriya bundi yayimuhara agikuyemo? Buriya yayimuha? Iby'iyi mihanda ntabwo byoroshye sha. Nanjye abo zitagezeho bareba, bakurikirana, birashoboka nawe nzaba zibahera ku gihe. Kugira ngo mbasubize babone ibyo baheraho bavuga. Eh. Kiriya cyohe cy'umusaza, mumubwire muti: "Banza ugende, banza ushake ukuntu utunga famille zawe barye, ujye ureka kubagaburira ibishyimbo n'imvange." Jye Jihad umushu, hano nawe warengereye. Imvange ukuntu iryoha, ibishyimbo aratara ikibazo cyabyo. Noneho akavidewo, agafoto bahise bashyiraho ntabwo ejo bundi Buryohe yisangiye n'urubyaro rwe bari kurya kawunga n'ibishyimbo. Ese hari ikibazo? Eh? Ninde se utarabirya? Mwabiryaga kera. Mbese Bivuze kuki ngo ubu twaryaga ngubu Ku ishuri aho ngaho twaryaga nawe iki? Uravuze ngo ni ibyo ku ishuri. None se ku ishuri twigeze dupfa se? Hari ikibazo wagize? Uravuze ngo mu rugo ntabwo ari ibyo kurya, ni ibyo kurya ku Ariko ishuri. Byose ni kimwe. Eh? None si bijya mu mubiri se? Aho ngaho ntiwaba utije imbaraga, ntiwaba wunze mu rya Jihadi uvuga ngo nabanze, eh? Oya. Ese koko umuntu wariye Ntabwo kawunga n'ibishyimbo ntabwo aba ariye? Ntabwo namushyigikira ibyo bintu byose yavuze Jihadi, ariko mu by'ukuri ibiryo, urumva, ibiryo byose ni ibiryo. Umuntu apfa kuba yabonye imbaraga zibikorera, akabibona mu bushobozi bwe. Wasanga wenda na Buryohe nawe atari iki si, ubwo nabyita iki? Oya, kwa Ariyo ariko yashakaga kurya. Nanjye rero ngiye kubivuga kwa Buryohe. Ariyo mahitamo ye. Mu mavideo yabo hafi ya yose banatwereka kuri izi mbuga, haba higanjemo ikiryo. Cyane pe. Kandi ibiryo by'ubwoko bwose barabirya. Sinzi niba Jihad ajya abikurikirana ngo arebe, ibiryo byose barabirya. Buriya uriya munsi bari baramutse kurya akawunga, kandi tuba tugomba no guhindura. Erega hari n'igihe ni nka kwa kundi umuntu wo mu cyaro, ajya ahantu bamuha ibijumba agatangara. Nyine bakumva ko ibijumba ari ibyo mu cyaro, kandi nyamara hari umunyamujyi nawe usigaye yikundira ibijumba, ari byo yumva yarya gusa. Umushu, ku kijyanye n'ibiryo ho nawe warengereye. Ariko nanone Buryohe rwose ntabwo wari ukwiye kwanduranya kuri Jihad. Jihad ni umushu twihera amakuru ku gihe. Nawe hari message zawe wigisha nziza, utwigisha, wigisha Abanyarwanda, ariko mugerageze tubane no mu mahoro. Ubundi kuki abantu banduranya? Sinzi ko abagabo bamera gutyo ahubwo. Umukunzi wawe birashoboka Ariko Jihad ni baramutunga. umusore wa Jihad ni umusore, ariko kamemu nawe abarwa mu bagabo. Eh? Sexe, eh? Sexe mare, nanjye nabaga Aisha ejo bundi, dore yivugiye amagambo mu Cyongereza arimo atanga gift, eh? Mana yanjye, ariko yabaye inkuru cyakora naramukunze. Ubundi kuba kuri iyi mihanda ni ukuba uyizi ukuntu yaje kwidefanda. Yari mbizi, iyo mba ntabizi ntabwo mba nabyishe. Umuntu yica ibyazi hari icyo warenzaho? Sirya imvange iwanjye, turi kumvikana? Mubwire uriya musaza. Navuze ngo abantu barya imvange noneho turabasazi. Turagowe. Eh? Byaragucanze, ndakwikana no mu ki byose. Ariko wasanga Jihad zimutera inzoka. So please. Wasanga Jihad zimutera inzoka. Buriya ntabwo azikunda. Nka ndirimbo ya kera yaba abantu ba kera bavuga ngo imvange z'agatunambwene wa mupatoro uramuzi harya? Ntabwo nkunda. Ariko uri umudoti ko buri w'ejo bundi. Singeneye stress ziramusaza, araraho igihe cyose yashaka content araza akicara akavuga. Ni ikibazo. Ni ikibazo niba igihe cyose Buryohe uko ashatse content aza kuri Jihad, byaba ari ikibazo. Gusa mu magambo make, ni iki wabwira aba bagabo uko ari babiri? Bose ni abagabo. Muri make, ubundi abasitari, nubwo mbona ibibi bikomeje kugwirira abasitari, nanjye ngiye kuba umusitari, reka nangire bigiye kutugwitanya, birimo biratugwirira, nubwo narasitari ku mugani wa Kasha. Ariko niyo ngana, nyamuneka mukore za subscribe, mume na za views nyinshi, nanjye sitari kakatesha tesha ati nibwo nyisitara. Nimureke mbaze nenjoyinga ubusitari bwanjye, nibwo nyisitara. Mujye mugerageza, ni ukuri mudufashe gusitarika. Warumbajije ngo ndabyumvaho iki? Icya mbere cyo, muri ino sosiyete abantu bagomba kubahana. Si byose, ntabwo umuntu agomba kureba ubuzima bw'undi muntu. Niba Jihadi yambaye igitambaro cye, ni uburenganzira bwe. Ni amahitamo. Ni amahitamo ye. Si byose? Niyubahire, buri wese yubahire amahitamo y'undi. Si byose? Yego, niko Ngewe ikintu byakagenze navuga ni kure. ukubahana, nta kindi, kuko ntekereza ko Buryohe iyo atanduranya kuri Jihadi, ntabwo Jihadi aba yamututse biriya bitutsi byose twarimo duseka. Buryohe, urabyumva? Ni ukuvuga ngo abantu muri ku mihanda mwubahane, nta kindi. Buri wese amenye ibye n'undi amenye ibye, kandi mugire respect, nta kindi. Urakoze cyane. Ubundi mu magambo make, twese abantu twubahane, umuntu yubaha undi. Icyo umuntu, ibya bindi ngo ubundi ikintu kibaye ko hagati ya Buryohe na Jihad, uko mbibona, nibyo, ni icyo umuntu abibye nicyo asarura. Asarura. Ni ukuvuga ngo yenderanyije kuri Jihad, noneho Jihad aza amuhereza bimwe basigaye ngo ni ukumuhereza ibye. Arabimuhaye pe, kuko biriya bitutsi sinanabisubiramo, turashize. None icyo umuntu abibye nicyo asarura. Muri magambo make, Buryohe ari mu gusarura. None se Harimo kugira ngo ushake iki? Ariko buryo ubundi buriya miliyoni bari kuyimuhara, Abanyarwanda nabo bazatubwira. Basanga ari umuntu. Ubu ngubu wabuze abantu bababaye waha amafaranga, niba ufite ayo kugenda unyanyagiza Akava ku gitambaro cya Jihadi. Ariko ko nawe arabona bavuga ngo habamo umuti, niyo waba ubamo, buri wese n'ibanga rye. Jihadi mumureke mushu ajya twihera sho pa. Buryohe, nawe turakubaha nk'umuntu w'umupapa. Muri make, mwubahane nk'uko Umukunzi wa Birashoboka yabivuze. Bakunze wa Birashoboka TV Show, turabakunda. Nubwo twasetse ariko birababaje, kandi ntabwo ari twe twazanye umugani ngo akabi gasekwa nk'akeza. Icyo nkuyemo ni uko tugomba kubahana. Ikindi cya kabiri, nawe uzenderanya umuntu, nyuma yaho icyo ubibye ugomba kugisarura. Ukagifatisha abiri. Aha harya gufatisha abiri ubwo biba bivuze iki? Ni ukuvuga ngo iyo umuntu aguhaye ikintu cyiza cyiza, njye niko mbitekereza muri logique yanjye no uko mbyumva, iyo umuntu aguhaye ikintu cyiza ntabwo ufatisha ukuboko kumwe, ufatisha amaboko abiri mu cyubahiro. Ubwo rero nawe rero nafata ibyo wamuhaye. Bakunzi bacu, turabakunda cyane, ntacyo tutazabagezaho. Inkuru zose tugomba kuzibahera ku gihe, ibiri kuri iyi mihanda, ibijyanye n'ubuzima rusange tubamo, turahari ku bwanyu, nta rungu duhari. Namwe turabizeye. Subscribe nyamuneka, wowe utarakora subscribe hano, ibaze wowe tubana nk'inshuti, byaba ari ikibazo ubaye utarakoraho. Amara birashoboka, nababwiye ko najya nca ku ruhande, uwo ni wenjye. Imana ikomeze ibandindire, ndabakunda, murakoze.